Nahinyuriye bisanzwe, mvanye umuntu mu mujyi aje hano ku bitaro. Hano harimo akayira rero ka bugufiya, uhita ukatamo, ukahita ugwa ahangaha mpagaze, uzamuka gake hano, metero zitarengeje 100, uba ugeze ku bitaro. Tunubona n'ubundi nari nino misi niwe. Muri hano wari uhagaze? Niwe nari mpagaze, ahubwo nari nyuze, dore nari nyuze aha. Reba hano, sibona se ko ikibuno cye kigarukira kuri ino nuza yicaye ahangaha? Njyewe nari nyuze ahangaha nyine muri aka kayira k'amapave kamanuka. So, njyewe nkubwiye, ndanakubwiye ngo muri metero 2 yo kuva hano, yo kuva hariya, 3 nkubwiye, yo kuva hariya ugera hano. Uko niko narebyemo ibintu, sinahagaze, naragabanyije. Urumva narahagaze nari kuba menya ibintu bibera hano. Ngenda. None ugenda utwereka. Ubundi aha hantu, reka nkubwire, nta n'ukuntu utahagwa. Ubundi ufite ikintu wikeka, ufite ikintu wikeka, ahantu wahagwa. Ahantu hamanutse nabi, urumva ufite ikintu wikeka shana. Ubundi ahantu ntabwo ari ahantu heza.